umba bifata akavuga ngo njewe ngo mbonye ngo barangoburiranye ngo bari mu rusenge boya basoba wowe nk'umushumba umwereziye muto umutaye hanze umushize hehe umuhaye satani n'umwana muto yarimo kuzanduka mwegera umubwire ngo aya ni amakosa bitwa bitanga twabibatanze aya ni amakosa ibi bigenda gute papa bazagira gushya n'ubushya azakumva ariko ukoresha kumutukira kuri kamera ibintu babikoreshejwe n'umwuka none iyo tubikora mu rusengero gutya muzamubona birimo umwuka umwuka yobwira umuntu ngo niyuname namara musinga n'abasore mureke mbabwire birashobora kuza une fois subitement bitunguranye ariko ntibyoba none ngo bubesho ngo bube hirya y'ejo si bya buri muntu wese Nyimirango y'ikaze aho dukurikiye kuri channel yacu Rugero TV amahoro y'Imana kuri mwe mwese mudukunda kandi ndimo ndabibona kubakora subscribe rwose nubwo hari ubwo mbatengwa nka mara iminsi ntaboneka ngo tubashe gukoranya ibiganiro bitandukanye uyu munsi reka twigarukire ku kiganiro kimaze iminsi gikozwe n'umuhanzi bita Aime Frank ni umuhanzi ubarizwa mu itorero rya Foursquare yakunzwe cyane n'uyu munsi ari mu bahanzi navuga icumi bakunzwe mu Rwanda muri gospel ibi ni mbivuga nabivuga mbikomeyeho mbihagazeho cyane bitewe n'uko n'umwe mu basore basigaye batumirwa cyane mu nsengero bitewe n'imbaraga afite muri we zo gukorera Imana kuramya Imana ndetse ukabona arabikoresha umutima ibyo rero rimwe na rimwe uko Imana igenda imuzamura hari ubwo rimwe na rimwe nyine akantu kose ashobora gukora gashobora kwakirwa nabi cyangwa se rimwe nawe akibeshya ko afite uburenganzira bwo kugira ibyo avuga ariko ugasanga wenda aho abivugiye naho ntabwo hari hakwiriye uyu muhanzi rero Aime Frank abakunzi biwe bakomeje gusaba ko ikiganiro yarutse gukorana n'uwitwa Papa Regent TV ni channel ya YouTube cyakurwaho ku mpamvu yuko amagambo yavugiye avuga kuba pastori ari amagambo ataranejeje abantu batari baki comment zihari inyinshi zaramunenze izindi zisaba ko icyo kiganiro cyakurwaho nubwo hatari hatabuzemo izemeza kubyakoze nta kosa afite Frank Aime uyu numwe mu bahanzi bazamutse vuba 2020 nibwo abantu batangiye kumumenya mu bihe byari bikomeye bya covid abantu bari mu ngo abantu bihebye atangira kugaragara kuri za YouTube channel aririmba atarama mu ndirimbo zitangi humure ndahamye neza ko ari abantu benshi ibikomere cyangwa se ubwo abari bafite indirimbo ze zatumaga bongera gukomera bagahumurizwa uyu musore rero mu minsi ishize arifashagiye gukora ikiganiro aganirije abakurikiriwe channel ya YouTube ubuzima bwe bw'umuziki umunyamakuru aza kugera amubaza kubijyanye n'abapasiteri banenga cyane imyitwarire y'ababyina igisirimba muri no minsi gusimbukana kugira gute undi agiye kubisubiza asubiza rwose adafashe reka mvuge ngo yavuniye mu mavi atangira agaragaza abapastori ko babaye abacuruza benshi abandi babaye abanebwe ni imvugo yakoresheje zikarishye uzumvishe ntabwo zari zikwiye kuba zakoreshwa nk'umuhanzi abwira abapastori kuko ku ruhande rumwe n'uko imena inda na cyane yuko hano hanze harimo abakurikira YouTube ntabwo ari abarokore gusa cyangwa abakristo gusa ikurikiranwa n'abandi bantu batari abarokore batarakizwa kumva rero umuhanzi ari kunenga abashumba be bishobora gutuma harimo bamwe babifata mu nzira itari yo cyangwa akavuga ati burya nabo ubwabo hagati yabararyana yego hari ababikora kandi ibyo birazwi ariko nanone ku ruhande rwe hari icyo abatakaje
uburyo abantu bamufataga batakaje uburyo abantu bari bamuzi abantu bakaba bamufata mu bundi buryo. Ibi muri kubona mu ma comment mukanya ndaje nshireyo bimwe mu byavutangaje, ariko ibi muri kubona muri comment ni bimwe muri feedback zagaragaye ku magambo yaramaze kuvuga. Bamwe bati iki kiganiro bari bari kugikura, abandi bati urimo uramena amavuta, abandi bati wirinde social media, izi mbuga nkoranyambaga ziraza gutuma wigaragaza mu bundi buryo, abandi bati ubanza umenye ibyo ugiye kuvuga. Bamuhaye messages zitandukanye, muri messages zihari ebyiri cyangwa eshatu nizo zimushyigikiye, izindi zose zisa nkaho zidashyigikiye ikiganiro yakoze. Ariko ahanini ntabwo ari ikiganiro cyose, ni icyo gice yitsemo avuga kuba pastori, cyane ko bari bamubwiye ati ese wowe ubivugaho iki, avuga uko abibona ariko akubitira mu mavi kuko yakoresheje imvugo zo zisa nkaho zitari zikwiye kuvugwa n'umuhanzi nka Frank Aime ukiri mutoya, kandi azikoresha ku bantu bitwa abashumba b'amatorero. Byajemo n'uburozi, byajemo n'ibindi byinshi muri buze kumva mu kanya. Gusa icyo navuga ku bantu bagaragaye gusa nkaho bamutereranye cyangwa se bamuteye amabuye cyangwa bamufasha ukundi, ku ruhande rumwe dukwiye kumenya ko abantu ari abantu. Uyu ni umuhanzi ukiri mutoya akeneye ubujyanama, si wo wa mbere kuko hari abahanzi benshi ba muri gospel si benshi cyane, ariko nivuga benshi si benshi cyane, bakunze kuza ku mbuga nkoranyambaga bagamije gusenya abapastori kubera ko batumvikanye, kubera ko batahuje, cyangwa uzi kuza kuhavugira amakosa. Niba bishobora kuba bituma wenda bibazamurira gukundwa, ntabwo mbizi, ariko ntabwo ari Frank bibayeho wenyine. Gusa Frank aracyari mutoya ku buryo nibaza neza ko hagize abamwegera ibi binashobora kuba yabikosora. Ntazongeye kugaruka kuri za YouTube akoresha aya magambo. Ngiye impamvu mbivuga gutya ni uko abahanzi bakiri batoya biba bicyoroshye kubagorora, ariko bamaze gukura biba bigoye cyane kubagorora ngo bagire inama bumve. Ariko nk'uyu ukiri mutoya kumwegera, yewe afite n'itorero umushumbya Bishop Fidel Masengo, ashobora no kumwegera akamubwira ati biriya bintu wavuze ntabwo ari buriya buryo wari ugomba kubivugamo, nta nubwo ari hariya ugomba kubivugira. Mu bindi byagaragaye muri kino kiganiro ni uko yavuga ko abapasiteri badakwiye kunenga imyitwarire y'ababyina igisirimba ku gatuti, ahubwo bari bakwiye kubegera kandi bakabivugira imbere ya za kamera. Mu by'ukuri za kamera zo ndahamya neza ko bataba bazitumiye, ahubwo kamera zo ziba zabasanze bakavuga. Kandi umushumba nk'uri hari igihe cyahaba cyahira muri rusange, kandi gucyahira muri rusange biba bigoye ko yavuga ngo afate runaka na runaka. Ibi rero byatumye abakunzi be basaba ko iki kiganiro cyakurwaho kuri YouTube, ariko kuva babisaba nta kirakorwa. Impamvu bitarakorwa mpamye neza yuko ari ba nyiri cyano ari na Frank baba babona ko nta makosa bakoze. Ibyo rero niba babona ko nta makosa nta n'impamvu yo kugikuraho. Ariko kandi ku rundi ruhande Bishop Fidel Masengo uyoboye ushumbya itorero byanjye bikunde ibi byamugezeho, kandi ahamya neza ko byanjye bikunde baganire n'abandi bashobora kuba bamuganiriza ntibabura. Aho kugira ngo mudutere amabuye umuhanzi ukiri muto gutya mushobora no gutuma ahubwo noneho bikwamira hamwe aho ngaho bigashiraho ngaho akaguma aho ngaho. Ariko uyu musore reka mbibutse ko ari umwe mu basore muri ino minsi bari gufasha abantu kandi bari guhembura imitima abantu, nta mpamvu yo kumutera amabuye aka kanya kuko ari ryo kosa rya mbere akoze kuri YouTube avuga amagambo nk'aya. Ubushize bavuze iby'uburozi, ibyo bamwe baravuga ati humura Imana irahariza gukomeraho, kandi ubwo burozi ntibyabaye nk'uko yabivuze, kandi muri kintu kiganiro bigarutseho. Ariko ni umusore ukwiye kugirwa inama kurusha uko abantu bamutera amabuye bavuga ko yamennye amavuta. Ni imvugo zimwe zitari nziza, ngiye ndashima kubasabye ko ikiganiro cyari gukurwaho kuko bishobora gutuma hari abantu bamwe hano hanze, tugira abantu bitwa ngo ni abantu bameze nk'abafana, hakaba n'abandi b'abakunzi b'umuntu. Wa mukunzi w'umuntu ni wa muntu umukomera akamugumaho nubwo wamuvuga ibintu bisa gute, ni wamusebya gute, nubwo yakora amakosa angana iki akomeza kumuba hafi. Ariko umufana we
we ashimishwa nibyo uri gukora gusa, ariko ukoza gakosa gato ntago umenye haci. Rero reka tugaruke cyane kuri Frank, twibuke ko ari umwana w'urwo bundi, reka mbivuge mu muziki, kuko 2020 ku 2022 ni imyaka 2 iciyemo, kandi hanini muri iyo myaka 2 abataragira experience yo guhura n'ibintu cyangwa itangaza makuru ishobora kumuhati ibaza kisanga yivuyemo yavuze ibitari ngombwa. Ariko mu kigani ubona ko ibyo yavugaga yari yabitekereje amaze igihe, na cyane ko yagarutse no kuri video iheruka, nayo turi buze kunyuzamo. Bamubaza kuri video iheruka y'umupastor yabwiye umukristo ngo narekeraho ngaho, ashaka gusaba gutera haleluya, akamubwira ati genda wicare, naho abigarukaho. Urumva iyo umunyamakuru akubajije ibibazo akakwerekeza mu bintu byo mu rusengero cyane, ati biri babivugaho iki, akenshi ku bantu babimaze mwigiye mu itangazamakuru, abahanzi bamwe bashobora kuba ati biriya nta kintu nabivugaho, kubera ko bavuga ati nimbivuga biraza kuba biri gukomeretsa abantu, cyangwa se abantu bari buze kumbona mu yindi shusho itari yanjye. Ibyo rero Frank ntabwo arabimenya, kuko nibaza ko no mu itangazamakuru arigeramo gakeye, ari nayo mpamvu umutego wose yategwa ashobora kugwamo atabizi. Niyo mpamvu mpamya neza yuko nubwo yabivuze yumva ko avuze ukuri, abwije abantu ukuri, ariko ntabwo urwego rwe rw'uburyo yabivuzemo birashoboka ko nta mujyanama n'umwe yari afite muri icyo gihe cyo kuba yamenya ibyo avuga n'ibyo asubiza. Ikindi navuga kuri Frank, abamuzi no mu buzima busanzwe nibaza ko nta bamuzi ahangana muri ubwo buryo. Ahari se wenda harimo bamwe bashobora gutekereza ati yatangiye kubyimba, yatangiye kumva ko yabaye umwanzi w'icyamamare w'itangaza, niyo mpamvu atangiye guterana amagambo n'abapastori cyangwa se gusa nk'aho yubahuka abashumba b'amatorero. Ariko kandi ku rundi ruhande ndahamya neza yuko umugabo bita Bishop Fidel Masengo ibi bintu byanjye bikundiye amaze kumwegera, cyangwa n'abandi barimo ba Ben mu itoro rya Foursquare bashobora kumwegera, kuko ni bakuru be bamubanjije mu muziki, kandi nta munsi n'umwe ndumva bajya ku mbuga nkoranyambaga za YouTube ngo bavuge bakomoze ku bashumba b'amatore. Nibyo itangazamakuru ryo rifite uburenganzira bwo kubaza ibibazo bitandukanye, rifite uburenganzira bwo kuvuga ibintu uko babibona, kuko ni itangazamakuru nyine. Ariko umuhanzi yitwa ko abantu bamubonera muri bwa bumarayika bwa kwa gukiranuka cyane n'ibindi, biba bigoye yavuze akantu gasa nk'aho gabanye cyane cyane noneho gukora ku bashumba cyangwa se ku bayobozi b'amatorero. Kenshi nkunda kubwira abantu koko abashumba b'amatorero buriya ikosa ryiyo ryagiye hanze ngiye namba numva narivuga pe, ariko iyo rikirimo mu gikari hariya bibigoye guturivuga, kuko akenshi n'abantu baba bafite ingo bafite abana bashobora kuba banaruta Frank, ugasanga wenda muko amutunze urutoki kandi ari umushumba ufite n'abana bamuruta, usibye iby'amadini iby'imyemerere ya Gikristo no mu bijyanye n'uburere. Abahanzi bakwiye kubyitekerezaho bakamenya ko kunenga umushumba abakuze, burya amatoro menshi uzasanga abashumba ari abantu bakuze bafite abana bakuze, ni amakosa akomeye. Ariko kandi nk'uyu ukiri mutoya biracyashoboka kumugorora. Aya makosa yarakozwe, ariko abantu bashobora kumwegera bakanamugira inama akava muri uwo murongo wo gutandukira, wenda ubutaha ntazana byongere. Ya reka twumve bimwe mu byo batangaje. Aba numvise ejo bundi abapasiteri arababiganiriyeho, hari nabo numvise babivugaho cyane, bakritika bagenzi bawe bafite geste nyinshi mu gisirimba, ngo bamwe barikorerana bagasimbukana bagashinga amahenika. Hari umupasiteri numvise avuga uburyo ndakeka niba ari burindwi bwo gukuramya Imana, avuga kurambarara, avuga gupfuka, amavuga n'ibindi, avuga ko hari ibyo abayumbe nakwita abayumbe ubu ngubu bakora bitari muri Bibiliya. Hari uburyo ubona umuntu ashobora gukorera hariya ku gatuti muba muri asirimba budakwiye, ntawe nka Frank. Murakoze, ubu nyine habayeho ikibazo gikomeye cyane, ni uburyo bubiri butandukanye. Twagize ikibazo cya bamwe mu bayobozi b'amatorero cyangwa se abashumba bafashe itorero nka business, nka kampani, ahantu bajya gushakira inyungu.
cyo ni cyambere ikindi cyakabiri tugira abandi babibanjije n'ibi bintu tubamo ariko banebwe babanyanike siri baracyari mu itorero ibyo nibyo n'igiciro bibiri bituyoboye umunsi wa none hakaba n'ikindi giciro cya gatatu gihagaze neza mu murongo so bikagenda gutunda no gusobanura byose ni ukuvuga ngo abayumbe cyangwa se bagizira imbere nanjye ndiwe ntibashobora guhuza n'umurozi twashobora guhuza n'umunyantege nke ntibikunda iteka ryose iyo bahagurutse mu materaniro hari iz'abanyantege nke bigomba gupfa uko byagenda kose uwo muyobozi ushumbye izo kanisa niba azi ko ibyo bintu abifite akaba azi ko hari abantu bamushamburiye bari aho ngaho ntashobora kubaha umwanya kuko uwo mukoze isoni ikindi cya kabiri hari abapasiteri n'abashumba n'abandi bayobozi bafashe itorero nka bizinesi bayifata nka bizinesi gute ni ukuvuga ngo itorero ry'uyu munsi ritandukanye n'itorero rya kera itorero ry'umwe bibiri ijya ivuga ngo muyoborwe n'umwuka nibwo mutazakora ibyo kamere yanyu yifuza ariko umuntu arimo kuvuga mu materaniro ukamubona kamere kubera ko atayobowe n'iki n'umwuka hanyuma dusigaye tujya mu materaniro n'imihango y'idini muhaguruka muri indirimbo zibiri nyuma y'izo ndirimbo zibiri nta muntu ushobora kunezerwa ngo atere haleluya nayitera baramutuka cyangwa bamwicaze urumva ntitukiyoborwa n'umwuka tuyobowe n'imihango y'idini niyo mpamvu impano z'umwuka zitagikora mu materaniro nta mpano z'umwuka zigikora mu materaniro kubera iki ni gahunda iba yapanzwe nka ya yindi yo mu bukwe muri resebusiyo cyangwa muri dote ngo turapanze ngo tubwire gutya na gutya na gutya na gutya na gutya imana irakora ryari imana ntijya igirana gahunda n'abantu mujya mugenda mugatereta imana mu materaniro igakora ibintu byayo icyo nsorezaho ntege ni ukuvuga ngo aba bashumba bari kureba inyungu z'ibifatika zabo mu makanisa bayagize bizinesi ku buryo uyu munsi utahaguruka ngo uvuge ngo tugiye gusenga ngo dusengere uyu muntu akizwe dushambure uyu muntu arashambuye abadiyakoni n'izakamucapa n'abaruzi nibo bafite amafaranga mu ikanisa nibo batanga icacu mu gikomeye n'uza kumushamburiye arasuka pasiteri ibyo bintu akagira gute akabihagarika mvuge bakeneye igisirimu bagume batwikira ibintu by'abantu kugira ngo babagumane babaha ibyo bifuza kugira gute kubaha urumva ikindi cya nyuma iyo bamaze kwerera akaba n'abandi bapasiteri banebwe aza kubwira nk'aba muri mukumvana ngo twebwe ngo twarasenze hanyuma bigenda gute niba warananiwe sibyo none se niba umushumba yifata akavuga ngo runaka na runaka reka nkubwire ikintu gikomeye abo twita ko ari abarimu bakabaye batwigisha uyu munsi wa none twarababuze tumaze kubera iki kubera ko bamwe bagiye muri bizinesi abandi baranebwe abitwa ko bakagombye kutwigisha uyu munsi wa none ntibatwigisha ukuri ku ijambo ry'imana baratwigisha ibihwanye n'irari ry'abo bayoboye twamara kubura abarimu imbere yacu buri muntu icyo azamukanye ahishuriwe agakurikira niyo mpamvu ngo babone ibintu bakabona ibintu bimwe ntibisa ese niba ikibazo kiri kuri aba bana abanyeshuri abarimu babo bo bafite ikihe kibazo nk'umushumba wifata akavuga ngo ngewe ngo mbonye ngo barangaburiranye ngo bari mu rusengero ngo yabasohobata hanze wowe nk'umushumba umwereza iye muto umutaye hanze umushyize hehe umuhaye satani ni umwana muto arimo kuzamuka mwegera umubwire ngo aya ni amakosa ibi twabitanze twabibatanze aya ni amakosa ibi bigenda gute papa bazagira gutya n'ubwo ntacyo azakumva ariko ukoresha kumutukira kuri kamera usanze mu rubwiriro ugiye kumutukira kuri kamera uri umunebwe kumurusha umuntu nakora icyaha ari mwene so aho kumwegera ngo umuganirize ukamucamba uri umupagani kumurusha mwene so nacumi n'abiri ujye uvuga umwegere umuganirize nakuna ni bimuteze bene so nabananire mumurekere imana ariko apana kujya gusebya bakajya kuvuga iri tuvuge intege nk'iya za pasiteri tuzifite umuyumbu utari kurogera ku gatuti utari gusambanira ku gatuti utari kwibira ku gatuti waba uhimbaza imana biba mu buryo bwose kandi umuntu wese akora ikintu nk'uko yahishuriwe umuntu ujya ari kumuntu anezerwe uko ashaka niba abona umuntu agiye kudekona njye ndabyemera ko ari abadekona niba adekona nk'umushumba nk'umwarimu mwegera umuganiriza umubwire ngo byagenze gutya na gutya ariko apana kujya kumucamba ku ruhande iyo ugiye kumucamba se muba mutandukaniye he ari uwo nguwo wikoreye undi n'umufasha akamuta hanze batandukaniye he ni ikibazo hanyuma ubivuzeho
sinzi niba warabonye video nta mwanya mfite wenda ngo nyikwereke uyu mupasiteri yahagurutse ku gatuti barimo gusirimba umuyumba ashaka gusubizamo igisirimba hanyuma pasiteri aramuhagarika umuyumba yashatse gutangara rero pasiteri asa n'ubimubwiye by force ati wowe genda wicare hariya abapasiteri bakavuga ko nubwo mu rusengero yego habagomba kubaho gahunda nti wovuga ngo wenda uwanezerewe ngo mureka nezerwe umunsi wose turi cyo kumva ijambo ry'Imana wenda nibyo byamunejeje hari abandi bashaka kunezezwa n'ijambo ry'Imana bakavuga ko rero abayumba kenshi bashaka kwiharira umwanya ndetse bagashaka no kwishyira hejuru kuba pasiteri ni ya sense n'ubundi bunebwe kuba pasiteri uko bivugaga hari abapasiteri babunebwe no pasiteri bahagaze neza nkuko no mu bayumba harimo abanebwe hari n'abandi bahagaze neza iyo video wavuga narayibonye ariko uburyo uriya mushumba yitwayemo njye ntabwo nabushimye sinzi aho byatangiye n'aho byageze ariko akantu kabaye ako twabonye reaction yagaragaje siyo mu mwuka yabikoze mu mubiri muri kamera kandi buriya uba ugaragaje ikintu kiri mu materaniro uriya ugashaka indi strategi ubikoramo ku buryo n'abantu bataribona kuko reba iriya video yarasirikiye ahantu kandi mu bigaragara umukunga wari urangiye igisirimba cyari kirangiye kandi wari ugiye guterariye niwe wagihagaritse aragihagarika kubera ko yabonaga igihe cyagiye atere hareruya namara gutera hareruya abantu bakomeze bahunga uriya mushumba yari arambiwe no gutera hareruya kubera amaze n'ubundi akamutegereza agasenga yicaye mu ntebe kuko narazakurikiye inyuma yarakomeje arasenga yicaye mu ntebe rero tuvane imihango y'idini na porotokoli nyinshi mu materani tureke umwuka w'imana akora umwuka ashobora kumanukira mu ndirimbo mu karirimbo umunsi wose kubera ko ari bwo bushake bw'imana sibyo ariko iyo tuvuze ngo nukuririmba indirimbo imwe zibiri zitatu ngo hakajeho amaturo ngo hakajeho umuvugabutumwa ngo aho icyo imana yashatse ngo turamenye turashakira imana ye turashakira ariko baza bareka kuri abayumbi baza barya umwanya gute jewe ko mba mu makanisa nzatarama kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere tuba dukora president worship ndumurindi isaha yose bagatanga igisirimba cy'iminota icumi ya minota icumi yishyize bakiyongeza itanu bazamba barambirwa nta minota itanu umuvuga gutuma abafite isaha n'igicirenge ariko bajye bareka kugaragaza reaction kandi nazo zatuma natwe nk'abayumbi n'abandi nkanjye tubabona umushumba wenda tuzi ukomeye yumbwirira nabi ku gatuti naje nkamwubahuka nkamusubiza ni wowe useba kumvisha kuko ni mukuru kuri nje kandi niwe mwarimu wakabaye agira gute hanyigisha ibi bintu barimo gukora ni amasomo barimo kuduha turimo gufata ariko iyo bigeze nka kuriya bakaza musohotse akaguha frank papa wakoze wagize neza ariko kari akantu wakoze siko ntuzongere ariko mu bantu ukamuvugira aho ngaho ni ugusubiza mu bantu uwo ndenganya ibi bintu babikoreshejwe n'umwuka none iyo tubikora mu rusengero gutyo muzamubona birimo umwuka umwuka yobwira umuntu ngo niyuname namara musinga nk'abasore muri ke mbabwire birashobora kuza ini fwa sibituma bitunguranye ariko ntibyoba none ngo bubesho ngo bube hirya y'ejo si ibya buri muntu wese imana izikora ikintu rimwe kugira ngo ubereke imbaraga zikirimo turumvikanye ariya mafaranga uwihenda ngo agende ayate uzoyata bayatoragure uhombe n'amafaranga yawe kubera ko imana uko ikoze none si ku isikoresho kera yesu hari umuntu yakijije atobya akondo ubu nta muntu wuza ngo tujye kumusengera ngo ducire amacandwe ngo dutobe akondo ngo dusige ku maso nuko byarangiye ariko reka dusoze tuvuga ngo frank yakoze amakosa ariko ntakwiye gutereranwa abantu ngo bumve ko byarengereye kuko ni n'ikosa rya mbere akoze muri akajya kuri youtube akavuga amagambo nk'aya akomeye ku bashumba b'amatorero ku bapastori ariko kandi abantu nibamwegera bamugira inama ni mutoya ntabwo aragera ku rwego rwo kuba yafunga amatwi ngo yange kumvira inama z'abamuyoboye hanyuma kandi abyumva bimenye kuba umuhanzi ukaba icyamamare ntabwo biguha uburenganzira na buke
bwo gutunga urutoki abashumba abayobozi b'amatorero na cyane yuko hari bimwe bigomba gukemurirwa mu nsengero bitari ngombwa kuzana kuri za YouTube cyano ariko nyine wige no kumenya uburyo usubiza itangazamakuru kuko itangazamakuru ushobora gutega imitego itandukanye ukayigwamo ariko utarubigambiriye. Reka tubashimira bari badukurikiye mukomeze mukore subscribe ya Rugero TV.